umubano imati nari ati yari yamaze gutabaza byose agiye gusara, ariko abanza kujya koza umwana no kumusiga, wenda yanamukoze kugambura ati bimeze bite. Uyu mwana iyo atarageza imyaka 7 ntabwo ubwambure bwe bushobora kuba bwagutesha udhu yawe. Iyo ataragera ku myaka 7 nta kibazo, udhu yawe ukiyifite niyo wamutabaza cyangwa se wamukorera isuku. Allahu ala wa alam. Ami yabaye umwana mukuru, umwana wabaye baligha agakura, kigiye gukora ku bwambure bwe, ni nkaho ubwawe kwikora ku bwambure, kuko biri mu bitayasha umuntu. Udhu nubwo masala yo kwikora ku bwambure ifite hukumu, ifite masayili nyinshi zindi zivaho. Ni ryari umuntu yikora ku bwambure akaba ataye udhu? Abamenyi bagiye babitandukanaho cyane. Almuhim nuko gukora ku bwambure bw'umuntu mukuru, hadithi zigaragaza yuko bigutesha udhu, kadhalika no mu bintu bituma umuntu atawaza harimo koza imaiti. Ku muntu yongeraga gutawaza harimo kuba yogeje imaiti, harimo no kuba yaba yikoze ku bwambure. Almuhim rero ikintu gihari ni uko iyo ari umwana muto utarageza imyaka yo kuba baligh, cyangwa se umwana muto ukiri muto imyaka 5, ntacyo ubwambure bwe bwagutesha kuri wudhu yawe. Wallahu alam.